Igihe kimwe ubwo Manzi yasozaga kwiga, yagize amahirwe abona akazi keza pe, arakira bikomeye. Uko ubutunzi bwakomezaga kwiyongera, niko nawe yagendaga atesha abantu agaciro bamwe na bamwe, akabona ko abakene nta kintu bamaze, ndetse abantu bari hasi bose ko nta kintu bamaze. Yahoraga avuga ati: mfite amafaranga, mfite inshuti zikize, igihe nzagira ikibazo za nshuti zirahari zizantabara. Kandi ningira n'ikindi kibazo amafaranga arahari azantabara, abakene bo nabo kuza bakaryutwanjye, nta kintu binjiza mu buzima bwanjye. Ese ubundi babura icyo kugira ngo bakene? Manzi yangaga abakene cyane ku buryo nta muntu n'umwe wamuvugishaga. Muri karitsi yabagamo baratangiye baramwanga, batangira kuvuga ati: ariko uyu mugabo ni gatike. Uyu mugabo ateye ate? Manzi ahoraga ababwira ati: ariko ubundi mwebwe habuze iki ngo mukire? Habuze icyo ngo mugire ubutunzi namwe? Abakene byarababazaga cyane, bityo bamutera icyizere n'icyubahiro, bakajya bumva ko atari umuntu wo kuganira nawe, ndetse n'umuntu wo guha agaciro. Igihe kimwe Manzi yaje gukunda n'umukobwa witwa Mimi, barakundana pe. Mimi yamwerekaga ko amukunda, ariko Mimi ntabwo yamukundaga, yaramukurikiye amafaranga yari afite. Manzi yakunze Mimi. Hashize igihe gito yabaje kubana. Nyuma y'ukwezi babanye, Manzi yaje gufatwa n'uburwayi bukomeye cyane. Ararwara, araremba bikomeye cyane, ku buryo yivuje pe, birangije biranga. Yego, nibyo za nshuti ze zaramufashije, kandi amafaranga yaramufashije. Arivuza ariko byaranze, yivuza hanze y'igihugu biranga, arangije agaruka aho yari atuye. Akiyagera umugore yaratekereje ati: icyari cyaranzanye ndakibuze. Ku bw'ibyo rero, ngiye kugenda ufate amafaranga ari kuri banka, hasigaye miliyoni 100,500. Umware miliyoni 100 musigire 300,000 azajya yishyura umukozi umugaburira, ubundi njye nigendere. Za nshuti ze nazo zikomeye zatangiye kumwanga, zitangira kumva ko nta kintu azimariye. Ndetse yewe ntabwo zongeye kumuhamagara, kuko birumvikana nawe ntabwo bari bakiri ku rwego rumwe. Manzi yarababaye cyane. Benshi bamuhamagaraga bamubaza ati: Manzi warakize cyangwa ntabwo urakira? Manzi akimara kumenya ko umugore we yagiye, yarababaye cyane. Yatekereje uburyo yamukundaga n'agaciro yamuhaga, arababara bikomeye. Arangije agura inshuti, agura n'ibintu. Umuturanyi we witwa Minani ubwo yamenyaga ibyamubayeho, nibwo yatekereje ati: Mana, ndi umukene pe, gusa Manzi ni inshuti yanjye kandi ni umuturanyi wanjye, ngomba kujya kumusura. Ase ndamushyira iki? Ndakenye, ntabwo ndi umukire ngo ndagenda mu modoka nka we. Oya, ndaza kumushyira wenda amata aze kunywa, wenda araza guhembuka. Minani yafashe umwanzuro wo kujya gusura Manzi. Yagiye nta cyizere yifite ko Manzi ari bumukingurire. Akigerayo yarakomanze Manzi aramukingurira, asanga umukozi yamwicaje mu busitani. Minani yabajije Manzi ati: Manzi, amakuru? Manzi amubwiye ko ameze nabi, ndetse we yenda no gupfa. Manzi amubwiye ati: ni ukuri Mina, unyeretse kuri umwe mu nshuti zanjye kandi zinkunda, mu gihe abandi bantaye batagishaka no kuvugana nanjye, ndetse n'umugore nashatse akaba yarantaye, wowe unsuye kandi ntabwo utekerezaga. Ni ukuri urakoze cyane. Minani yakomeje kuganiriza Manzi, ageze aho amubaza ati: Manzi, wafashwe ute? Manzi yamubwiye uko yafashwe kose. Minani asanga iyo ndwara yarigeze kuyirwara, ariko yarayivuwe n'urubuto rwitwa indimu. Arangije abwira Manzi ati: Manzi, si uriya rura rubuto ruri hariya mu busitani bwawe bwitwa indimu, ujye urukoresha kenshi, kabiri ku munsi, bizacyumweru kizarangira waroruhiwe, kandi ujye ubikora cyane, ubikore buri munsi, utazajya wibagirwa. Manzi yarabikoresheje, angira icyumweru cyashize yaratangiye gukira. Isomo ry'umunsi: mu buzima bwawe ntihakagire umuntu wima agaciro, cyangwa wumve ko ntacyo amaze, cyangwa wumve ko nta hantu mwahurira, kubera ko buri wese ni ingirakamaro.